Bro, reka tugende dusige iyi mbwa isa na nyina. Imbwa y'umweru. Imbwa ni se wapfuye atageze i Kigali. Bro, tujye hahandi. Wowe se udasa n'abandi watubwiye aho tugiye. Si umuntu udasa n'abandi hano ubwo ushatse kuvuga iki? Akantu mujenyetsemo si keza. Yizi nanjye nabikubwira. Ubwo se niba icyo wamubwira kandi ubu urimo urakomeretsa undi mwanga bimubwire twumve basi nimba ari na bizima. Ntuse nubona ukuntu asa ubwo nta kantu uba wumvamo. Aha, ugize amahirwe asa nanjye. Kambihorera. Ubwo se ushatse kuvuga ko kuba usa umutuku hari icyo turusha? Ndi nkawe wagira ngo usa nko munsi y'icyungo kimaze imyaka 5 kidateka. Ngawe mu gihe cy'izuba uba wiriwe mu nzu kubera ukuntu usa, ariko twebwe hose turahagera. Nde wakivuza gusa nawe? Akihangane bibaho. Ureshya nk'igitanda cya memory card. Ntabwo ari njye babwiye brother. Nakubwiza ko ari wowe babwiye. Uzi ko ubwenge mufite niba buvunjamo amayinite butanabipa umuntu. Kandi ufite ubwenge buke wa muhungu. Bro, reka tugende dusige iyi mbwa isa na nyina. Imbwa y'umweru. Imbwa ni se wapfuye atageze i Kigali.